Umva we, zara ku gatebe man, wica hano mubwire. Ugiye vuba vuba rwose, mfite ahantu ngiye kujya none aha ngaha. Ntabwo wakuretse kunjinjirana, ariko ukabanza ukambwira ibindi byo muhamagariye nigenderanye. Gusa muvandi, kwa ibintu byose buri munsi, buri munsi, buri munsi ni iby'inzoga gusa mwana. Ariko ubu mu mafaranga ukora ujya wibuka kwizigamira? Kwizigama? Baba, njya yanjye mba mfite ahantu nyizigama. Burarirwa ntabwo nayikatira, ngomba kugenda nkabitsayo makeya, ninywera, ubundi nangiza nkataha. Ubizigamira hehe? Man, ngewe Burarirwa nakubwiye ngo ntabwo nayitenguha, ngomba kugenda nkayabitsa. Ikibazo cyayo nanone ntabwo babikuza, igihe bazambikuriza nicyo nazi. Ese ubwo mwana, urumva ibintu ibyo ngibyo bizakumarira iki? Kereka nkwereke, urumva ejo bundi mperutse kugura ingurube rwose. Ubu ejo bundi, umva, izaba ibwaguye, nditegura use nzahita nguramo inka. Ibaze rero, ngiye gutangira nibera umukire, uri aho ngaho inzoga ngo Burarirwa ngo ibiki gusa. Urumva ibyo mwana bizakumarira ariko man? Nta Muri kintu bizamarira. Kubaho man muri isi mwana, Ugomba umva man, kwishimisha. Kubaho muri isi mwana ntabwo ari ukuvuga ngo ni ukujya mu nzoga mwana, ntabwo ibyo mu nzoga nta kintu byakora. Kamubwire ibintu byo kurya ukuntu nsakuriza. Ubu se nicyo gitumye umpamagara ukaza ukanyicaza aha ngaha? Nari mfite ibyo ngiyemo. Kugiraga inama ariko. Nzajya nishimisha n'abasani banjye. Ibindi byo mbwira ngo nzareke kunywa inzoga, nzajya ninywera nirire, ibindi byo uzajya ubimbaza nyuma. Mva rero nkubwire mushuti wanjye, wowe utangira wizigame. Inzoga rwose, umva, ubu si uko wibagiwe ibere rya mama wawe, ariko wibagirwa n'inzoga. Wizigame urebe ko utazatera imbere nk'abandi bose. Ubuse wowe uzahora mu nzoga, uzahora mu nzoga kubera iki? Nyamara nyamwanga kumva haze no kubona, kandi ibi Uzatuma turwana. ndi kukubwira uzabibona. Muri iki gitondo. Uzabibona. Turwana. Uzabibona nga umva, ahubwo niba ari nuko nguko bimeze, genda umve mu maso. Cyanda shaje. Genda umve mu maso. Cyanda. Genda, umva, garuka hano nkubwire man, garuka nkubwire. Gira vuba vuba nigendere, kandi wininda nasanga umusa wa mbere bawukuyemo. Ibintu byo kunanga gusogongera ntabwo mba mbyumva njye. Ngambwira, dore amatwi nayabanguye, mbwira, ndi kukumva neza. Umva nkugire inama nshuti yanjye, umva, amafaranga iyo uzakorera ejo, ndabizi ntabwo wabura gukora amafaranga kuko ayo ukora ni menshi pe. Amafaranga ejo uzakorera, urumva? Sinkubujije kunywa pe, uzaza ugenda unywa agacupa kamwe, ubundi andi uyizigame. Amafaranga ejo uzizigame, n'ejo bundi uzizigame, n'ejo bundi uzizigame. Noneho uza ku buke bwawe uzayabare, urebe amafaranga uzaba ufite ukuntu azaba angana, noneho ushake n'ikintu ukoramo. Ni ukuri kandi ntabwo nakugiraga inama, kandi niyo nama ntabwo ari mbi. Ubu agacupa kamwe wowe kakumara inyota? Hari umuntu wanguriye amacupa atandatu, ubu njye nzagenda mugurira agacupa kamwe, kandi hari n'undi ugiye kungura. Ubwo urumva abo ngabo bose buri muntu wamugurira agacupa kamwe, uducupa tubiri, urumva byaba bihuriyeho n'utwo bazangurira? Umva nkubwire rero mwana, wowe ibyo ngibyo byose byirengagize, wumve ibintu nkubwira, urumva, urebe ko utazatera imbere. Ubundi ubu ndimo ndagenda ntera nsubira inyuma. Ariko man, wowe se wagiye kuko wumvikana man, ngiye ibintu nkubwiye uzatera imbere, kandi sinkubwiye ngo umva urimo uratera inyuma inyuma inyuma, ahubwo kandi uzabona ko ibyo nkubwiye ari ukuri man. Nanjye ni umuntu wagira iyo nama, ariko naje kubona yuko, urumva, umva, yangira inama niyo duhuye ebana ndagenda ndigoma nkamugura agasoda akanywa. Ibintu byo byose uri kumbwira, reba amagambo utumye mvuga. Ubundi nk'uwo nguwo wagurira ku gasoda akaba umaze kunzana muri abiyanti, reba inyota uneye, ubwo kanigenera ibyo udakomeza no kunesha umutwe nkasanga banagiye. Basi ibintu kimwe ukagira imana we. Mugenzi wanjye yarananiye, ese ubu siko kuri none ubu ntundi abigenza gute? Ubu araje mu kanya, umutwe bawumenaguye, ubu nongere nduwe ngo njyanye kwa muganga, ariko nagorwa, ariko ubu koko se ubu ariko se ubu se koko nitabaza abandi bavandimwe ku ruhande, ndabigenza gute? Umwana umva yababa we, nta kundi nyine ubwo nuko ariko azemera ari uko wenda nk'ukuboko bagukuyeho. Kanigire mu mufite akamaro, ndekure uriya mutipe.